gahunda za BTN TV hamwe abamuherere hose aba hano mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo abari mu bihe bitandukanye ya byiza cyangwa se bibi hari abantu bari kwa muganga birumvikana ariko avuga ati wenda mushyireho televiziyo mbe nirebere ko gahunda zifasha byose ari uko bimeze bashyireho barebe mihigo Saddam oya naga nje bareba ahubwo bumva ibyo mvuga bayde banande kumva ibyo bavuga gusa niba kurebe ni batakureba kugira ngo batagira ngo bari kubapfunyikira cyangwa se ngo ni ibintu byabaye bagaruyemo ngo no kugira ngo bumve ibyo uvuga banakureba nta rebroadcast ya Sports Zone ibaho ibiri live buri gihe ibiri live kandi bimeze bite so weekend byari byifashe bite weekend yari sawa cyane impande zose weekend kabisa nari meze neza cyane kuva kwa gatanu kugera ku cyumweru kuva kwa gatanu ku gatatu twa turi kumwe kugeza ejo hasi uziko weekend buri ya sigara yaragabanutse ntabwo ari yongere kuko kwa gatanu turakora gatatu tugakora n'abantu dufite amasaha atari hejuru ya 37 tuzane Sunday Sports Zone se nushaka turayizana ariko eh hago subizi wawundi twabwiraga tumbwira ati ku cyumweru turiho kuntu tubikurikira ntakirekare kabisa akatubwira ngo hari umu jeune uri ariko tukamubwira ati wowe ni ikibazo cy'igihe tuzagira matter of time ibyo bireke tumbwira ati ba witonze nangira rero weekend yari fresh sana ejo urabizi ko twagiye mu cyo bita Kivu Beltres ari ku rugendo rwo kuvira ubavu ugira I Kigali amasaha arindwi Uretse n'ibyo ngibyo ariko umwana abonye ibana imanuka ifa habaye imanuka ejo igisenyi yafunze umuhanda nuvuga ngo urebye no kuri Twitter police y'u Rwanda babonye n'uko byari bimeze nuvuga ngo kugeza na n'ubu umuhanda ntabwo uri abanyabagendwa iyo nzira nyine yo kwinjira muri gisenyi direct ntabwo iri gukunda no kwisohoka kwinjiramo no kwisohokamo ni ikibazo ubwo rero byasabye ko ducanye n'iranzira police yari yavuze guca mu byahi na zahehe ukazahinguka hafi ya za mahoko ubwo rwa urugendo rw'amasaha ubundi kuva Kigali rubavu Kigali na masaha ane ariko twagiye arindwi ubwo umuntu wa mbere ubundi wa mbere na mbere hafi ubwo nuvuga ngo n'imodoka yatugezaga aho umuntu atuye nkatwe mu Nyamirambo twageze mu rugo saa sita n'iminota za 30 zijoro ni impanuka yabaye ikomeye cyane ihitana n'umupolisikazi wari mu kazi Imana imwakire mu bayo ubwo na motari n'uwo yari ahetse ubwo nyine bose bitabye Imana Imana ikomeza imiryango yabo mu buryo bumwe ndetse n'ubundi ubuzima Jay Bremy ngo aho ubuzima bukwerekeje ni ujya guhigira cyane birahura se nuko umuntu yakitaba Imana abagiye guhiga se neza umumotari ubuzima burako umumotari yitabye Imana atari arimo arahiga cyane ahubwo yari bwamwerekeje n'uwo arimo arajya guhigira Iyo umunsi ariko uyu munsi wageze uwo wageze nyine nibyo urumva byose ariko uko wabigira kose ntabwo wabucika umunsi Imana iba yagupangiye hanyuma rero twaje muri Sports Zone y'uwa mbere ariko turi kumwe uri guseka iki mbonye ifoto hano no kwenda cemo igihe bayipostinze ariko umujene wa gatatu jamais tutsu nubwo yari yambaye ikabutura yo ku mazi yambaye ishati ya Vescos n'ishati na gashenete rebiseko ndabwa bwarumwa bwe jamais tutsu uyo bayo umumuta igihe kinini si umwana se wa gashanda niba ari gashanda niba ari kazo ako ni munce za ngoma nyine mu karere ka ngoma mitsutsu se yahembwe nkande ndagirwa niyo ngiye kureba neza nk'umwakiteri ubanza ari babantu ariko ugiye gushisha ubwanwa akabumanika Jean Mitsutsu rwose yarambaye ikabutura yo ku mazi ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe mbwira ko turi mu energy yasa kuko no mukobwa arakina film na bakte nini no mukobwa uri muri ndirimbo ya Jaja turebe uyu no ndo muri Jaja eh uzi film akina se no mwonyo bwa ase komo na wa ndo muri Jaja kuno magana ni Matayo eh shana ura film zitandukanye ni we dore nguye
ndakwemere hanyuma ji yasana bimeze bite ku isoko ji yasana amafaranga 200 ahubwo nayo bagomba gushaka ibihembo akigikare iki bita sana award sana award tugahemba bitwaye neza mu kuzinywa ariko sinaza kwisongara oya ntabwo warusha abana biga biga materinere cyakoze cyumwana biga materinere abana biga materinere bayita ji yasana assistant wandura muri screen uriye we noneho bayita ji yasana abana bayita sana numubwira iby'ibikoma ni ndinde umuntu uyita sana nindera ngo ji yasana ninde ninde na utazi kubivuga ninde Sandrine ngo sana zanje naruze na Danieli Danieli wo mu ingufu gine ndekarawe ni ko yari ko yita na ndi umuntu utazi kubivuga nindera barase brandi nazi kubivuga brandi yitwa gutingi rek ikingi Ndi narabizi. Undi muntu utazi kwivuga ni uvuga ngo sana ngo zasana. Abantu benshi niko bavuga. Betaji ya sana. Abantu nk'ndi ndi ndimanaga namwe ambwa ati. Ariko ushobora gusanga ari sana. Kuko nyine iraryoshye bya sana. Nyine impamvu ayita sana nuko bara ko muri advert bavuga ngo ji ya sana iraryoshye bya sana. Ukora amafaranga 200 rero anose waza kuba uyasanga ubikire 200 bidatumugayika imbere y'abantu ubwo rero Sandrine igihe baragitwaye iyi ngiye rwose arongera itsindira reka cyane azayitsindira mpaka yumvisha arushye avuga ati sinyishaka ariko si yayanga ate nzayimuhata ndavuga ji yasana ni ukuvuga 0782 1344 ni niyo nimero rushobora kubahamagaraho abanyamuze bucyanaste yarari hano kanya rwose ravuze ati bimeze bite ariko uriya ni ikibazo kigiye it's a matter of time hanyuma na amafaranga 200 ni kwigura mu maduka alimentation ama hotel ama supermarché utubari hano se je sana waza kugeza ko ubwo bifuza mu bwoko bune dufite waza kuba ububona yaba pomme ikozwe muri pomme ya ikozwe mu icunga yaba ikozwe mu mbembe ya kategori ya kane ndetse n'izindi nyanya zose ukashyiramo inyera inyera cyangwa strawberry ibintu bikagira amakuru zo kwenye 7/8/12/14 aho ngaho bareta bakugukwita wowe gatatu mu vye yigurira umwana wawe ji yasane wonye Francis ari kwabwa amadorari Francis uwe fireman umuhungu wanje bamuhaye ubwatsi ejo bundi afite n'umudamu urwaye aguma kuvuzwa akazakira fireman rero yes agomba kuba ayifata neza ntabwo amakuru hano hanze yarahari muri weekend nabonye na filime igiye gusohoka ari amateka uva mu na filime nyarwanda ndoka ra guta mu rumiro ya yindi iyo abantu babaguruka na bapendo iriye nabonye nuze yayo trailer yayo na bapendo barimo pendo yigize umukomanda abafata kwivuta bose bari bigize abakomanda ubwo se rizabira live hano izagica hano nkuko izindi zihaca Oya bagomba kuzaba bayireba hano. Ubwo rero ni gutyo gondo zifasha ara muri ji yasana kabisa muri Rwanda rero barubwira ko rero mugende muzigure kategori enye zose zirahabaye muzi abana bagiye ku ishuri nanga muzi muzakiriza abakitsi ndetse n'abantu mufite abakunzi buryo mwakije ji yasana itavuga ati wow. Abakunzi y'umuyaka ji. Itavuga ati mpagaga kuvuga ngo Chelsea ifite abakiriye. Ukimara ko mukiri imbere turanaga. Itavuga ati wow. Bashira magahera. Wow. Arumva ubwo rero nguce gahunda zifashe mbabwire ko rero uyu munsi reka duhere mu ikipe y'igihugu Amavubi serije hari bara amasaha 24 kugira ngo donc uyu munsi nuvamo haraca mu wejo kwa gatatu Amavubi yambikanye amasaha hagati ya 24 na 40 aho cyakirana n'ikipe y'igihugu ya Benin Amavubi yakomeje imyitozo birumvikana kuri stade ya Kigali Pelé Stadium ariko uko Amavubi agenda kuri imyitozo niko agenda nasurwa n'abayobozi mu buryo butandukanye uyu munsi match ibanza Amavubi yakeneye ku byatsi bisanzwe niyo mpamvu ati atakomeje kwitoreza kuri Ntare School ni mpamvu yaje kuri Kigali Pelé Stadium ni mpamvu ati donc iyo Pelé Stadium hari abantu bavuga ngo wenda ngo iyo ngo gukora ko yitoruzura ngo bari kujya ni Butare wapi ni mpamvu bagomba kwitoreza uyitoreza ku kibuga uzakiniraho ni mpamvu na Bene ase ntirahagera Bene ntirahagera na Bene rero gorma yivuna rwose iri yatinye pe banza ratinye preparation zayo rakiye sorry Bene iyo nyivuze kenshi ntiri ibibazo hanyuma rero Bene iyo yivuze Bene intera ibibazo kuko bizanakomeza nyuma yo kuba inakina nuvuga ngo ni match are yabaye iba mu buryo burimo saga nyinshi kuri graphique ya CAF byari bitezwe ko iribuze kuba uno munsi yes no kuri graphique za CAF asotse ku match igomba kuba uno munsi wana Jeff natwe ku buryo butandukanye muvuga yagiye gukora imyitozo kuri stade ya Kigali kuko amashusho ndumva ahabaye ni ikipe y'igihugu ikintu cyahindutsemo nuko Sahabo yaragiye yagisubiye mu Faransa ejo natsinze igitego muri cha penalty
guhese njiramo Rubanguka Steve wari Kigali n'ubundi urumva ko mu bakinyi bagiye donc utaruha rumwe hagiye muri kandi nawe no mu kinyo hagati n'ubundi urango biraza gutuma wenda aho se Rubanguka zakibanza urarebye imyitozo bakoze ku munsi wejo bakina kadeka ho gato urimo gukora mu kipe ya mbere mu timu ya mbere kuko bashaka gukora asobanuye ndo wundi bakina mu tuvugisha uko ninde bashira muri n'esko na Haruna dufite Haruna dufite turashyira mu nde na Haruna dufite Jabir Levete turashyira mu nde Jabir si kandi bashyira mu tarahamagawe n'iryo ndo ngo ndakubwira abo dufite Rubanguka abo dufite akwigukira ku mwanya Rubanguka regane akina nk'umuri kipirateri yes Jihad arite niko kuri match ya Mozambique yakinaga muri zone imwe na Bayani kimwe nyine Jihad arite yegera imbere Jihad namushyira ku 10 hanyuma n'uwe na Kevin barakina imbere barakina kandi gatatu gatatu ariko Jihad umushyize muri system ituma aba nk'umuntu wegereye defense kubyo ibindi bindi oya ntago ari buze ko umuntu wegereye defense ariba nk'umuntu ugenda aho eh ugakoresha nk'aba creative babiri eh noneho kubyo rwa ngase ya equipe Villarreal Mediane ya equipe Villarreal mu kase agakasa wenyine ari mu kase ah ikintu kibuze kuba cyaza kubaho mbere yahita guhita ikintu cyaza kubaho Ndego menye ko bene itwataka. Ikintu cyaza kubaho. Bene menye ko itwataka. Condition zabaho. Nuko Jihad na Kevin azatinda na Baro, Jihad akaba amazo. Bose ko wawiziringaho. Na bijya bari so batindanye ba. Bara bandereje ikintu nakora. Kuko Rubanguka bava batindanye izo Baro ari babiri. Rubanguka ikipe ya Mariya tanye gutekereza kuri wandere gutinda na Baro. Bene. Ikipe ya Bene. Tanye gutekereza kuri wandere gutinda na Baro kurusha. Bara njye nikunda system irimo bakaseri babiri beza bakorana baziranye. Bakora ese mu kigihu. Nese migina niki ntago bakinanaga za gana tukaziniga ntabwo dufite safe nano z'abatwa bakina safe nano nko bakina safe na Steve bakinana cyane kandi bikaryo kimwe nuko dufite na Yannick Yannick nano nko kuko Rubanguka nubwo ari umukaseri ntabwo yihuta ni umuntu ushaka gukina nyine ya mipira ushobora nyine gukuri kipira direct akafite umuntu umukorera nese ubwo ufite keve na Rubanguka ninde wajye wantisipa bwa mbere imipira mu kirere cyo gihe nta kintu waganya na kimwe uri kuvuga ikibazo cy'abantu kiri Rubanguka niba ufite muri Rekeve ufite na Rubanguka nta diwe mu kirere watsindiye iki ni cyambere Rubanguka byaje biteza akajagari ndetse na precipitation kuba defense ariko buri segonda wajye usanga abadefense baba bari ko mu kirere nta mupira bari kipira sibyo mana yanjye we amedi atatu dusigaranye ubu nushaka kurekipira umupira mu kirere ako sha Miguel afite mu mwana wo kuzakina nkawe nuko yese avunika nde Migi mugira neza yari afite mu mwana twa nimba rinde kagandera winzobe ma suyu so kina muri bugese aracyakina nuze ishimwe oya nyine sisite twavuga tse nimigo ari undi n'uwo akinaga akinye kimwaka umwe na champion se nuze se yitwa ngabo se ngabo eh winzuwe muremwe uri ari umuzo mukasero meze nka mike yikinira rero match za zibigo ese gikina match zibigo nagenda byikinira ariko nese tuzamukura ndu mukasero nubango umuntu wakomeje kuba wenda ari kubikora ubu ngubu muremure wagombye kuba afite iyo karakteri ni umuntu bitari niyo nzima ariko nawe nta mbaraga agira mu maguru wabone rwaserane hari nawe nyine n'umuntu afite tayi rayifite ariko uburyo akina nyine uramuvuga ati si umuntu wamwikoreza ikipe ugasanga reka da ariko tuzako dufite rwatubyari muri reforme anje wanamukira imbere bikagira anje wamushyira hagati ahubwo anje muri ndo kina eh wamushyira hagati anje muri ndo kina hagati hamwe ndenga karirose kuko ikintu yamavuga ntabwo washobora gatubye ntabwo apfa kwita umushyira makano kanye uretse muri defense ena mutereka mu oya sinzi ibintu urimo oya bakoresha manzi na anje nta kibazo ako kuva ngo yashyize mu manzi na rwatubyari afaza rwakiramo rwatubyari na anje eh ako yongwa mu manzi na rwatubyari ukorega anje mpamvu abo bose akina ashobora gukirana nabo ni umuntu ushobora kujya muri duel ya mbere kandi ntakora ikosa yes kandi none reka kandi ntabwo apfa kumucika akareka imbaraga zifite none hore ari clever cyane ku bwaro none rwatubyate yatakiri buze gutuma amara amasogonda 20 akiryamye manzi nawe kucika manzi nawe yabonye umuntu aza musanga ariko ugaramuhunga ariko rwatubyate yataka anje bari tayari rwose anje none n'ubwenge bwe akora ko ashobora kujya ngo umwataka atindane baro rwatubyaye abe yabyutse abayi plus nawe bakaseri babe baje ko anje aranihuta rega nuko nyine to anje mushobora no ashobora no gutaratakira mwabanje kugenda ese gutarashyira me mabure aya mabure bo muri aka mabure giriye karite yo gutuma umwataka atindana baro arayigiye uko yamugenje ate eh yagenje ate uko oya uko mabure nawe agira ubwoba agira iyo abonye umudefa umwataka muciyeho ate eh moteranye ntambwe ya mbere abashaka kumurambika Nicyo cyarako nyine uza ku mwanje we mushaka kwiruka wageze no muri surface aka kujyana pa kugeje muri konje anje namukunze anje dur ntagaje abumugishizamo no anga abumugishizamo aragusunika pa kugeze ariko dufite muri ko ariko dufite crema ariko abandi bo
bashaka guhita barambika muri Sirifasi. Urarambika muri Sirifasi wa muri sakagenda. Arone Clement ntiwamushyiramo ku imaj. Clement, Clement bamuretse. Ubwo Mediane uraza kugenda gute se? Nirubanguka. Urubanguka kuko nawe ntamwizeye. Nese byagenda bite? Giye kuri nabigenze rero. Washyiramo se Bonner? Oya. Kazimiro yara Kazimiro ya yakoze Akseli magukori kama hamanota ni hara cha itego cha Ben. Akasemiro, sinzo ambano tujawa bana koko kasi. Babu chini jana. Akasemiro na mchunda yichina na nuno kasi. Aho bora na moja kire, nafata risi kama mshiramu. Nafata. Stige na moja tuko mshiramu. Mungu ako, rubango. Ariko sega fiti ngufu. Rubango kasha mshiramu. Ichwa zoro ni chelo chema cha Mozambique muhiruko kumwa na gusha mwiteji regional. Yafata kumupira kujira za jira hano, njini kujira iteme nyana utanga. Wasanga wali kumugira tijira vava jira utanga vava. Nubango, ya ufashe, na agabazi ngo na ushira. Nibijaru kutamenye ira na rekature vima. Ako bila menyine bila saba, ichi ugozi chini mwibuza kusaba. Bila saba kabina gata, tubafitu kwenye njine, leze na jihadi na kevi. Kukukujero wangkona za jakufata baro, baje ya itabii demarika direkta wajimu rivida wanu kaziba. Bayo mwambo yese utara mujira. Bayo mwambo utara mujira ugo njine anji nakazi. Anji nakazi bura defense mambo ya defense ya manzi na angeli nziza bamaranye iki baranaziranye buri wese azi icyo ndashoboye akosubundi reka nkubwire waba warakinye inyuma warakinye inyuma ya master gukinye inyuma rwanko bikakunanira asuba mugana bakinye inyuma master igihe kinini eh cyane warakinye inyuma prosper donko prosper nire munatu na gabaro kumusha kandi uri mukase prosper donko ruko ati ko kiza no kwa gafite safe nanone barafite pierre eh cyane ikipe ya rutare akamuva afite abakinnyi ahubwo ikibazo uburyo babakoresha Angarosfera Carlos yongereye amasezerano n'imyaka ibiri aratuje cyane nta n'ikibazo afite abakonyarwa n'imiti miri kudiha ameze ne hano Angarosfera ikintu agomba gukora agomba kuzana undi mukiwe mediator ariko nyine wapana ukina nyuma y'abataka ako serika nkwereka urugero Dani yarakenewe kuryo bafata hagati ya Bakarisa Rashidi na ba Sefu Rashidi nako ashije cyane neza nako uziko yadukuyeho ibihugu Rashidi wapi akanavunika Rashidi nta kibazo Safe wa afazari wafata safe cyangwa ugafata mugira neza Frodoire manche ya mbere ya mu for rekarakarakaraka abwo rugufata ruboneka oya ruboneka rega nagara umukaseri n'umukaseri n'umu creative n'ese kankubwira manche ruboneka wowe manche ya mbere ibanza kwakirishije ruboneka kina akina iyo ikipe yari gukina nawe aragaragara manche ya mbere twakirishije ndo n'udirika nicyo dukino dukeneye nyine dukeneye iyo ufite ikipe ikina ruboneka uramwe twa ku munsi uko tuzukeneye gukina rekangura urugero rw'abakinyi mu Rwanda tuzi ngo bazu umupira ariko badashobora guhindura match ahubwo wa muri match iyo match imeze neza nawe aragaragara uwa mbere n'uboneka sibyo iyo mwe muri gukina baro ari yanyu uramubona twagomba guhamagara none se muri derby azare na Apple uje umubona twagomba guhamagara atsinda ibitego twagomba guhamagara none niyo nzima reka eh niyo nzima ha ni gihemba twagomba guhamagara none uzi yari kwamara nimero 10 ako none atanga yatanga uzi ma sister no we yatanze sister tabona umva ngo ikintu cyari gihari munde reka ngubwire mwanya waho nako tuzabura mwanya waho none tuzabura mu kinyi kuko dufite yakimi sahabu hakimi turamufisi sahabu hakimi aluku mwanyo wa migi tuza wa misinga chile kani tuwa nundi usha turuka hanzi chini mudefa mumediateri mure mure ufiti mbaraga uihuta tuza mkura chile kani tuja mwanyo chile kani tuja mwanyo kaza kuba anji kukichiza kukichiza mwanyo mwanyo dufita mediateri bari kreti bani mwanyo benshi yamara reka mwili chini wabona kirema banje mwichi chiguga hei dika jenda bitis anja kajimbele akaja hagati akura hii ako wapi mutoza sisteme yeni rubanguka na wibonyo Steve azaje hari hagati. Rubanguka araje gatandatu urukumva noneho ariko ashaka gukorana na Jihad hagati. Urumva icumi akajya Kevin. Sibyo? Akunda Jihad amugira umukazi ariko. Oya, Jihad rega ni nimero 8 nimero 10 muzima. Ariko nawe kina ariko afite abantu bari gukora nyine. Kugasahawe yakinye. Kuko yagiye gutya. Ejo bwo nsaba mu ikarita umutuku match yatangiye tari gatandatu. Ntambwo cyungiye gatandatu dufite. Dufite sefu niyo nzima wenyine. Joseph nawe ntabwo wayize. Dukwiye kuyikizera mu kintu twa Bonner agakora amakosa ariko akamenyera pe. Dukwiye kuyikizera Bonner ako Bonner nese ndabona kintu umupira w'umutwe. Ako Migi. Jean Baptiste. Migi we kanze ubwo. Migi narakwemeraga kabisa. Ntabwo nkubeshya Migi nawe. Yabaga yawudatse mu kirere aragufite. Migi nashaka gise yina none nzi ibintu bakora. Ni umuntu watera gatakira inkezi ishoboka muri match. Kuko umupira ujya hano wajyaga mu kirekezo arimo. Inkezi ishoboka. Migi uzuko Migi na harone baburaga igitego bagisha harone ajya inyuma harone ajya inyuma aka umudefense rakayimo agahita degaje ku mutwe wa Migi kuko ku division umutwe gato Jacques cyakagere nyine mu vubi dufite ntabwo turagira bakora ko ikipe yo rihindagurika ntabwo dufite abakinnyi bashaka gukora plan uvuga ati twe tugishake ni bande dufite ubu
nyine ikora mu vore aho rahindagurika n'abashinyi dufite bashaka gukora kuvuga ngo bakore umugambi kuko no muri buvuga ati se no muri tuzongera guhura ubundi nta bashinyi nyine dusigaranye bashaka kuba bonera ndi batatu kuko nkayiranzi Haruna na Migara bavuga twe tuba turi mu gihe cyose nabashaka twise bati tugihige bakakigite gukona kirabonetse ubundi kintu cyambe twagomba gukora sinibaza impamvu cyane kandi baruna ari wowe basabye sinibaza impamvu baruna atari mu ikipe sinkubeshye aya byo mubira wapi Haruna se katutinya maca njye nyine ndimo ndakubwira nabwo ko ari mu ikipe ikindi kintu rero bantu muri kuzamura abana bantu muri kuzamura abana ariko mane reka nkubwire muri D2 mu manipeti giye kaseri birebe kandi binakandagira n'ukuri na D2 gize reka nkubwire ntabwo tuvuze ngo na D2 migi yaturutse sumira Genesis ni kera nya suko mugirira icyizere ukamuzamura nese siko bigenda nese mukase tuzamukure kunwataka na Gerard Go twa twemeye ko yagiye yes bamwanda warana bari ko kumuhamagara nde Gerard Go guhuse akagwo no mwesikoro reka rero tuve aho ngaho tujye muri gori bagenda ndayimana bo ntibahari ndayimana se arahari nyine se amukase ni mwiza se aho mwa icyizere yakina ya Uding saba Frodo bari barahari ba Frodo bari nabaretse ha Mauro Vincent se nahari nabo ya Uda se Frodo bari yakina umupira nko muzare gukina Kevin ari hagati ya Mauro Vincent se na Frodo bari bafatande nta numwe ikipe yu ari hagati se ya ndi muntu kina hagati ndera hari ikipe go dusigaranye ikomeye ifite mu mediateur wafata pass wari agwa afata Zidane Zidane nagaro nagaro mu kasiri nuko abantu batazi uje kina Zidane no mu creative nese wafatana ndiye pasi wa polisi uziko pasi nyira mediana izirikari safe niyo nzima wenyine no kandi yarahanwa bamuhanye bucece cyajya nkunda ngo bakukireka safe akaza akawudingiza ngo turamukeneye eh dukeneye umukinyi ufite ishyaka ari hagati mu kibuga safe ubu ntagira ishyaka ararigira cyane cyambe safe wa mwaka ba mu wamucika na ba nibibaho kamba na roho reka rero tujye muri Gorilla Games yoga ko afite Bet Builder Weekend Jackpot ndetse na Happy Friday. Reka duhere muri Bet Builder serije bimeze bite muri Bet Builder. Bet Builder amafaranga 200 yonyine aza gutuma ubettinga ukoresheje ipari imwe ndetse ukabikoresha no ku ikipe imwe mu bishatse kuvuga ko ushobora kugira amahitamo menshi atandukanye ndetse ukagira ku ikipe ku mukino umwe ukaza kuvuga ko wenda umukino ubuze kuvamo koroneri runaka ukavuga umubare w'amakarte mu nda ubuze kuvamo ukavuga ibitego biruze kuvamo mbese ugashyiraho predictions zose wifuza muri umukino ukaza ukashyira ku ipari imwe amafaranga 200 yonyine ukashyira kuri akaunti yawe kugira ngo uze kuryoherwa na Bet Builder. Hanyuma muri Weekend Jackpot bimeze bite? Weekend Jackpot ubwo ngutari yatangiye Weekend Jackpot kisabwa ni ugushyira amafaranga 500 kuri akaunti yawe ngo tuve kuri 200 tujye kuri 500 ni ugufata amafaranga 500 ugashyira kuri akaunti yawe icyo usabwa ni ikintu kugira ngo ukajya handitse Weekend Jackpot urasanga hari ama ekipe imikino 10 imikino tuba twaguhitiyemo iyi mikino 10 yo gukora prediction yawe yazahura nuko imikino yarangiye ukarya miliyoni 10 hara handitse ngo win 7 million zibyabaye miliyoni 10 ntago byabaye miliyoni 10 ntago bikiri ntago miliyoni 7 hanyuma cyose abantu bashyira amafaranga 500 hanyuma nawe ukaraguza umutwe hanyuma kandi afite ikitwa Happy Friday. Happy Friday abari amafaranga bariye ku munsi w'ejo ku gatatu ndetse no ku wa gatanu kubera ko nibwo Happy Friday ikora ushyira amafaranga 1000 tuvuye kuri 200 tujye kuri 500 tugeze ku 1000 cya Happy Friday ushyira amafaranga 1000 ubundi ukabona inyongera ya 50%. Niba inyongera ya 50% n'icyo gihumbi washyizeho kuzamura 1000 kuzamura amafaranga ya 50% wabonye inyongera ugahita wongeraho nawe wahera ufite kuri akawunti ukabetinga kuva ku wa gatanu kugera ku cyumweru ubundi ukabetinga ku ikipe ifite rimwe n'ibice 80 kuzamura. Yego hanyuma rero kandi muri Gorilla Games bagira ko abantu bari munsi y'imyaka 18 ntabwo bemeye umunsi n'umutaranisha kandi akanyeri 8-8 urwego kandi ushobora no guca kuri bashita akadomo play Gorilla Games akadomo com ku bindi bisobanuro hamagara 0783833309 iyo ni Gorilla Games bajoininge kuri social media platforms zabo ni Twitter Facebook ndetse na Instagram bitwa Gorilla Games Rwanda hanyuma rero ugire byinshi uvugana nabo hanyuma kandi bagira ko hari ibibazo cyo bita master quiz hanyuma ni ibibazo bakubaza kuri social media platforms zabo yibisubije amafaranga rwose aba ahabari babita bayaguhereza kabisa hanyuma serije ku mumera z'icyumweru nubwo Ferugofer yavuze iti intare ndetse na Rayon Sports bagomba gukina intare ziravuga ziti barababeshye nubwo aba muri bana mukanya kati bitaravuze ati namwiyumviraga ati yewe muri gahunda zanjye binyobya abugira Ferugofer ati sinshobora kuzakina na Rayon macha kimwe cy'umunana ati ngende muri kimwe cy'akandi zahora na police ati ibindi murimo ati niyo wazana yavuze ngo niyo ndi kuvuga amagambo yose niyo wazana piste we yashaka kuvuga pistole disi shaka gukina na leyo
Nacho bari bashize yavuze ngo niyo wazana piste ukayishya ku mutwe ntabwo ineza akira na Rayon match cy'umukino aravuga ati twebwe turi gutegura match ya police bituyobye abikomeje kugorana ariko rero reka mbwire ikintu kimwe biraza kugenda gute match kuri uyu munsi ejo hashize Rayon Sport yarashyize hanze ibiciro irongeshye hanze ibaruwa urumva ibaruwa Rayon Sport yashyize hanze bayibereke ngiyo ivuga iti rero umukino wo kwishyura wa kimwe cy'umunani w'igikombe cy'amahoro wari uteganyijwe kuri uyu munsi ubwo rumva ku munsi wejo itariki 27 z'ukwagatatu ubwo ni uyu munsi wagombaga kuza duhuza n'Intare FC n'ukibaye nyuma yo kumenyeshwa n'ishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ko hari ibikiri kwigwaho bijyanye n'uyu mukino itariki isaha n'ikibuga uyu mukino uzaberaho tuzabibamenyesha tukimara kumenyeshwa umwanzuro ntakuka wa Ferwafa tubiseguraho turabiseguraho kubwiza impinduka zitunguranye Rayon Sport maze gushyira hanze n'ibiciro umva ukuntu yavuze ngo niyo wazana itegeko cyangwa imbundo kandasa ati niyo wazana piste kuri kwanjye eh n'ayo magambo ikipe nari gukina nayo Rayon Sport yavuye mu gikombe cy'amahoro ibyo muri kunzana mu byose ni ukunsenya mureke nitegure police yose neza muri kunyura nze kati bitavuga ati genda hura na police byindi mubireke ubwo rero reka ya bintu birakaze eh yavuze umusirikare yavuze ati gene ni wazo nimbunda ariko sife nibyo ngibyo ati mwemera nzana ibaru wa sazi neza ijoro ati gene mbona ndu musivile ati mbandi maso mushaka kunyobya eh ngo ngo sinayibonye ngo sinagi mbandi maso mbandi ati mbandi ku burinzi ubwo rero ni gucyo ariko bakwita no ngiye kintu kimusa ta ariko ngiye kurandura n'intare ndazumva ishyiramo ryo ngenda zumva 110%. Kuko inare zigaragaza mwara ko nta hantu zigeze zitumirwa muri gahunda za Rayon Sport. Ntabwo twatumiwe muri press conference ya Rayon Sport. Yo kwiga. Bavuga ngo bikwiye mu irushanwa. Bakarigarukamo umunsi wo gukina niho bakina. Nibikipe ariko se ubundi ikibazo kindi gihari. Intare zageze ku kibuga. Kuyo tariki. Zarahageze. N'abarubitire bahari. Zarageze n'abasifuzi bahari. Niba ruba ibigaragaza ko umunsi. Yego. Kandi rero nayo cyagiye bavuga ko bari bageze mu nzira. Wandi kuvuga umunsi baje kwimurira umukino. Ba muri tariki intare zanze kujyayo zavuga ati n'umwe mu mukino uwo twagomba gukina twamugejeje turamubura ahindura match aranabitangaza ntimwatubwira hanyuma rero ukuntu ibintu bimeze yivana mu irushanwa abanyarwanda bose barabimenya uwo muntu agarutse ati ibintu bya Ferwafa niba yari denoshe ko avuye mu irushanwa yagarutse ati ibintu bya Ferwafa na kafu byo kwimura amatariki batubaza ari turabi ntabwo nkubeshye none se reka abona cyane nk'abari bahuye n'intare match banze reka nkubwire wowe uratanga itariki urikumva n'umuntu wundi babashingiye kuki kugira ngo babarire Rayon Sport igaruke mu ntuza bataniciye amande batanageze gute Ferwafa igiye gustraguringa muri iki kibazo uzi ko none zidukuru Ferwafa 50 uzi Ferwafa ibaze ifite uramusifuzi ko kurandi sura munsi yitwa Sandrine akiruka nka abakinyi nabo ufite umwuka ni international uzi akuzi ibaze Ferwafa uzi ibaze Ferwafa ifite Ferwafa ari hanara jeunesse oya Sinabwo ngize hano mwaka uta. Ferwafa Rajenesi yakora ngo urimo kimwe. Bazayi hano mwaka uta uzabure. Rajenesi yakora ngo nani urimo kimwe cyaka. Akanama ngo karacyateranye ubu ngubu karacyaka. Rajenesi yakora ngo urimo kimwe cyaka. Ariko ni ikipe iba ino ikipe nya muryango ngomba guhanwa. None se Ferwafa ni hano Rajenesi urikumva? Ikubise ibya by'amavubi na kada ikubise byihuye. Urikumva? Ibyo wevuye haje bya Rayon Sport. Bya Bebe. Ibya Rayon Sport yevuye haje iby'Intare. Ibyo rero kuzabona ni byambere. Hanyuma rero katwive muri izo saga bwa episode ko zagenda zikurikiranza. Ubutumwa bwa mbere bwo gutangwa Ferwafa bahindura umuvuno. Bari direct. Na buri munsi duhora tubivuga. Nimba ibintu mutabishoboye mu bihaba bishoboye. Manika. Hanyuma rero katwumvira ubutumwa bwa Intra Coffee ndetse na Rwanda Form tugaruke mu kanya dukomeza tujya i Rubavu muri Kivu Beltless. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba
Gura matero tavu ya huri uchie kurubuga rwa wawawa akadamu Rwanda Farm akadamu com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza, uryama kuri matero ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Yes, ngaye gukora no twagarutse muri Sports Zone Serge wa Serge, umunyo bita Jean Ratif. Jean Ratif amaze gusenga. Urumva avuga ati bimeze bite? Bara n'umwe abantu babagenda banadushyira imbere y'Imana bavuga ati bari abajene rwose mano barebe rimwe na rimwe ntibasenga ariko ubwo no udasenga bivuga ati ni wowe udasenga ibindi bire. Ah, abajene mvuze ni muri rusange simvuze cyangwa ngiyewe. Hanyuma reka tujye mu karere ka Rubavu. Ku munsi w'ejo habereye icyitwa Kivu Bertiles, ni isiganwa ry'umukino w'amagare, ni isiganwa ryari rije nyuma yuko habaye tudirwa, ni isiganwa rya mbere ribanjirije rije nyuma yandi yose ribanjirije yandi yose azaba nyuma yuko Tour du Rwanda ibaye. Urabona rero iyi ni kategori y'aba elite cyangwa se abakina muri kategori y'abigize umwuga ariko mu cyiciro cy'abagabo ndetse n'abatarenje imyaka 23. Uyu isiganwa nyamukuru rero cyangwa se nyirizina ryatwawe witwa Niyonkuru Samuel aza rero akurikiwe no witwa Muhoza Eric wa Mutarama turi kumwe mu bushize. Ubwo rero ni siganwa ryari rikomeye cyane, siganwa ryari rikomeye cyane ku munsi w'ejo. Ariko icyo nakubwira cyo nuko mu Rwanda ikintu kitwa igare mu myaka itatu iri imbere niyo ntagihindutse ibintu bizajya ku murongo. Ndashaka kumbwira ko kagapete kaka na kinyaka 8 ngiye nashaka ko ka Baraka Jesus. Baraka Jesus ni umwana urango habaye kategori je isinga yatangiye akina abari hagati y'imyaka 15 na 16 niho harimo karakana rero. Icyiciro abana bagomba gusiganwa igihe kingana n'isaha aho bazengurukaga intera kilometero 7 na metero 100 twagombye twabigarutseho inzira ukuntu ireshya. Hanyuma rero aba bana bari bashyiriweho itegeko ko nta mwana ugomba kwitabira yaravutse munsi ya 2007 umwana ufite 2008 kuzamura deka niwe bakinaga iyi kategori. Ubwo rero mu bahungu Byusa Pacific ukinira Les Amis Sportifs niwe wabaye uwa mbere akoresheje iminota 39 n'amasegonda 15 niyo Twizera Rambert. Ubwo ni mu bana batangije 16 ni under 16. Ubwo rero uwitwa Rambert niyo Kwizera niyo Twizera aba azamukurikiye. Hanyuma rero gisubizo Isa aba uwa gatatu. Hanyuma rero ni muri kategori ndo harimo uriya mwana Baraka Jesus we yagiyemo n'umwana uzi gutwara igare zikuri twara kuko amara gutwara n'igare nyine bangana ariko ntabwo yasoje yakoze rap imwe gusa birometro 100 imwe yonyine yonyine atavuga ati mu byihorera basi se urabona ko bamwita bari cyakora eh uramwana uramwana donc imyaka afite 8 ibaza azajya 13 ameza ati yaba ari muzi imyaka 8 yo gutwara igare n'umuntu ari amapave n'ibyo cyose ukananyagira ukarizenguruka yaba ukangaye se mu rap eh yaje dosanze abandi banyanyagiye. Hanyuma rero mu cyiciro mu bangavu bari muri iyo kategori niyo Kwizera Clementine yabaye uwa mbere, Ishimwe Francoise ndetse abo wa kabiri Muramutsa Debora, abo wa gatatu abakobwa bose bakina ikipe ya Bugesera Cycling Team ikipe. Hanyuma wa kane oya ni batatu nibo navuga podium nge nivugira podium uranga turi mu ngimbi under 16 eh nurango wa kane ndaza kumugarukaho nitugira mu bakobwa bakuru eh hanyuma rero n'abakinnyi bakiri bato hahise hakurikiraho ingimbi ndetse n'abakobwa bakuru. Ubwo ni men junior ndetse na women elite. Ubwo tujyeho tugiye kugera kuri ya kategori kunda abakoraga ibirometero 63 ni Rex Xaverine wakinaga wenyine, ngo uyu ni mushiki wa Ndayisenga Valence. Uyu rero yaje kuba uwa mbere. Ubwo rero nta kipe afite, ahubwo afite ikipe muri Espagne nyine nka kuriya Muhoza bakina ariko afite ikipe iburayi. Icyo gihe yagiye gukina amarushanwa imbere mu gihugu akina wenyine ko nta kipe afite imbere mu gihugu. Ubwo rero Nirex Xaverine wakinaga wenyine yabaye uwa mbere akoresheje isaha imwe n'iminota 54 ni Mukashema Josiane ukinira Benediction, abo wa kabiri mu gihe Mwamikazi Jazira wa Rwamagana, aba uwa gatatu mu gihe Tuyishimire Jacqueline yabaye uwa kane. Tuyishimire Jacqueline yabaye uwa kane ariko bizagenda bi ikize ah
gushyiramo imbaraga. Hanyuma rero mu kicyo cy'ingimbi shutira guma Kevin wa Sinerimay yegukanye umwanya wa mbere akurikirwa na Nshimimana Focus Shyaka Janvier wakinaga wenyine abo wa gatatu. Iri siganwa rero abaturage bari bamaze kwishimira, abantu bari bamaze kuba benshi iyo no kategori ko kategori zagenaga zizamuka niko abafana ku muhanda bagendaga baza. Hanyuma rero ku isaha saa bazuzuye nibwo isiganwa nyamukuru ngo ni muri kategori ya Elite, harimo ba Muhoza Eric, harimo ba Babyukusenge Patrick, harimo Banyimugisha Moyize, ba Moze Eric, Barera Joseph, Baniyonkuru Samuel, Bamanizaho Eric, Banzafasha nayo Jean Claude, Barugamba Janvier, Bansengimana Jean Bosco, abakongwe nyine bose Bahabimana Jean Eric bamanutse. Ubwo rero nibwo ryatangiye, ni isiganwa ryabaye mu buryo navuga buri classique, kubera ko bagombaga kugenda ibirometero 106 kuva kuzenguruka laps 15 ura mugi wa laps 15 bari ibirometero barabigabanyije. Eh hanyuma rero ni isiganwa ryatangiye hakiri kare cyane rwose, ritangira rero donc bivuze ngo isiganwa ryatangiye hakiri kare, ivuga ngo abantu batangira kwigaragaza nyine kwicayura hakiri kare. Witwa rero ubiduhaye ukinira Benediction yayoboye bagenzi be ku nshuro ya mbere ni ya kabiri. Hanyuma rero iyi nshuro ya mbere hari umutoza wa Benediction uba muri camp y'i Musanze, yari yashyizeho 2020 aravuga ati umuntu usoza ukora rap ya mbere ayoboye venize ziri hano uyiduhaye barazicakiye rap ya mbere ahita ziri kuva zicakiye arangiye kumubona. Yabonye venize aravuga ati tubyarana ibyo nakoze birahagije akibara kuzicakira yaguye kawe iya kabiri se nabwo baguhemba undi se oya yari rap ya mbere ya mbere niya kabiri yari kubise ayoboye ari ukuva ubwufu. Hanyuma rero indi donc rap zakurikiyeho witwa Manizaho Eric Karadio yakoze yayoboye rap kugeza ku ya gatandatu, imvango yafashe kuva ku ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ya gatandatu, abantu tutagera kwikanga turayitwaye tuvuga tuti biraza kuba ibintu binini. Hanyuma rero dore nguyu, hanyuma rero ahangaha yari ayoboye nyine muri rap ya gatatu wenyine. Noneho birangije ubwo ndikubwira Ange zabaye kugira ngo isiganwa Samuel azitware, bageze donc angaha Moyize muri rap ya karindwi yahise afata lead nyine atangira kuyobora. Mugisha arayobora rap ya yapu nk'iya munani ntiyaje kumu nibwo hatangira no kuba ibitendo. Harimo nuvuga ngo muri iri siganwa harimo Muhoza Eric uyu nguyu wa Bikehead twari dufite ubundi mu minsi ishize muri studio, dore nguyu ni wa mutarama watwaye bya biciro ngo waruciye wenyine. Ariko nibyo none se icyo gihe yavuga ati ibyo bindi mu byiho ibyo bindi gihe kumbwira ngo ndo kubyo. Noneho tukavuga tuti Muhoza se muzika vuga ati se niba Muhoza Eric ari gukina wenyine kandi tuzi ko mu bakinyi basigaye yaba mu gishamo yize yaba widuhaye aba Benediction bambaye imyenda koreze ko yahinduye imyenda ugashyiraho ba Byukusenge Patrick ugashyiraho ba Rera Joseph ba Innovatech cyangwa se Muhoza araza gukina ate. Byarangiye rero Muhoza n'uwo bita niyo nkuru Samuel urumva bakoze plan baravuga ati Mugisha urabona ko niba Manizaho zaba yamaze kuba drop yamaze kudropinga reka tumukine kuko na interview mu kandi turaza kuyumva baravuga bati rero reka dukorane turebe ukuntu tumuvanaho. Byarangiye bamukuyeho bamaze kumuvanaho bagenda none batangiye kugenda nyine ari babiri ari diyo y'abantu babiri nabo bakurikiye bo barabyipanya bwa ati twebwe rero reka tumukine muri baje bamutsire bamukoreye ataka ahantu ahanga uri kubona muri kuzamuka ahanga niho ataka yabereye ya nyuma bahita bamurangiza arasigara bo barakomeza nabonyaga postinga yari baraseka cyane baravuga ati bari barangisha niho bamukubitiye ahanga muri kano kuzamuka. Birangiye rero baridinze bagera kuri finish kubera iyo plan bari bakoze Muhoza kubera ko Muhoza yatangiye agorwa no kuzamura Samuel kuko Samuel yatangiye ari hasi noneho Muhoza twe tukabona gukinira inyuma tukabese ari gukorana nandi bidatuyobera. Birangira rero tubonye ko ikintu target yari afite ari ugukorera ari gukurura Samuel kugira ngo amuzane muri parti y'imbere babashe kugira ngo bakore attack ya nyuma baze gutsinda mu gishamo. Izo birangira rero bamutsinze bageze kuri finish Muhoza aramubwira ati tsinda nta kibazo kuko n'ibyishimo yari afite abona ko ya posting Muhoza aramubwira ati felicitations bro kabisa Muhoza aramubwira ati rero genda utsinde nta kibazo nta pressure dufite gahunda twakoze twakinye ariko twakinye ni byiza genda utsinde. Hanyuma reka twumve interview ya Niyonkuru Samuel hakurikiraho Murenzi wa Budara Perezida wa Ferwasi ndetse na Kambogo Iri Defense uyu ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Hanyuma tugaruke mu kanya tujya no mu yindi nkuru cyangwa se mu zindi nkuru dufite uyu munsi muri Monday BTN Sports Zone.
nisiganwa ryari rikomeye nisiganwa ryari rikomeye cyane uko twa turi kumwe tukaduhanganya na equipe ya Benediction kandi hano turi ni wabo nisiganwa ryari rikomeye cyane nabashije kuri controller fatanyije nawo na Moze Eric na equipe yanje uko Benediction nabashinyi benshi rero byari biguye kuba waba controller urumwe twafashije gufatanya na equipe yanje kuko turi abashinyi bakeya biranga biza bakoresha imbaraga nyinshi biza kurangira moranye na Muhoza byumwe ko tubasha gufata Benediction jano tatu na itsinda nasho cyo cyo mwasoje niyo plan mwagiranye mu nzira mugiye kugira hano kuri finish n'umwe 55 mwavuga niki ah nasho twavuganye na Muhoza kuko Muhoza ni umukinnyi twitozanye ni umukinnyi twitozanye turaziranye cyane kandi ni n'umuprofessionnel afite ibanga amabanga menshi agenda nyigisha mu igare ko ni umukinnyi mukuru uri professionnel Ya twageze muri sprint akata muri inyuma ubasha ku sprinter ashaka gutsinda ariko by'umwihariko kuko ukuntu yarameze position yararimo byashoboka kakantsinda cyangwa nkamutsinda mbashije kuba namutsinda Mbappe ni umukinnyi washinye igare ni umukinnyi uzi igare abasha gusoma umukino iyo asomye umukino yadutanze kubona uko umukino umeze aratuvugisha akatubwira ukuntu tugomba guhindura umukino bitewe n'ukuntu umukino waba arimo arabona ko ako awe abari hanze nyine abari kureba uko umukino umeze murakoze ngira ngo mwabonye urutonde rw'amasiganwa dufite iri ni ishusho ry'uko n'amasiganwa ari imbere azahara amasiganwa akomeye ngira ngo murabibona yuko abasore uburyo bitwaye muri Tour du Rwanda birongera kugaragaza yuko bagishaka gukina kuko ukurikije urutonde rw'uko abanyarwanda bitwaye muri Tour du Rwanda urabona Muhoza niwe waje mu bimbere na Samuel niyo nkuru biragaragaza yuko batangiranye imbaraga batangiye neza ibi biraho umukoro kandi bagenzi babo uyu munsi bakoresheje bayaje gukina ariko nyine birabasaba yuko bongeramo imbaraga bamugisha Moise ba Eric Karadio nabandi ikigaragara nuko isiganwa ritangiye neza mwabonye umuvuduko ryaririho buriya kugira ngo abamenyere iby'amagare ukuri isiganwa riri ku muvuduko wa kilometero zirenga 37.8 ku isaha biba bikwereka yuko abasore bafite ubushake bafite n'imbaraga umwihariko wa Kivu Race iyi sirikwi mwayibonye yari sirikwi yigisha tactique nyinshi na technique abakinnyi urebye uburyo bwa gukata hari harimo yari imbera byombi mu mukino w'igare so ni sirikwi yari ngufiya yasabaga umukinnyi speed kwihuta so bigaragaza rero yuko sirikwi nk'izi ziradufasha gutegura isiganwa rya 2025 igikombe cy'isi igikombe cy'isi kizakinirwa mu mujyi wa Kigali muri sirikwi ya hariya mu mujyi wa Kigali bimwe rero mu bibazo abakinnyi bacu bakundaga kugira mu mashampiyona y'isi ni ukutabasha gukina mu masirikwi ku buryo akenshi umuntu yuko no kurangiza biba ari ikibazo ibi rero twabihisemo ku mpamvu ebyiri iya mbere ni ugutoza abakinnyi bacu gukina muri sirikwi sirikwi bisaba gufatiraho udakuraho yukuyeho baragufata ikindi ni ukumenya kugenda mu nzira zitandukanye impamvu ya kabiri ni ukwegereza abaturage igare umuturage wahagaze kuva saa mbiri saa tatu saa yine yaryohewe n'igare kuva ayo masaha kuva ku bana bato kujya kuba junioro no kuza ku bakuru murabona uburyo abaturage bo mu mujyi wa Rubavu banezerewe n'ahandi hose rero turifuza yuko tuzakoresha uburyo bwa sirikwi bukadukemura ibibazo byombi abaturage bakareba umukino koko bitari bimwe urebe igare rigahita mu masegonda rikaba riragiye urirebe mwabonaga yuko n'abadufashaga basobanuriraga abaturage kugira ngo barusheho kumenya igare ko ku buryo rikinwa so ni ibintu rero tuzakomeza gushyiramo imbaraga no mu masiganwa ataha murakoze cyane icya mbere cyo nuko dushimishije nk'akarere kuba twarasenye amasezerano none akaba ari twe tubiyumburiye abandi guha ibyishimo inganji za Rubavu igare mu by'ukuri riduhaye ibyishimo turagira ngo dushimire Ferwasi iki gikorwa ikoze uretse ko banadufashije no kugira ngo akarere kanatere imbere mu bijyanye n'ubukungu ariko nanone mwabibonye ko twitabiriye turi benshi kuza kwishima kubera uyu munsi twateguye
murumva rero ko uretse byishimo ndetse n'iterambere muri rusange nibyo twabakirije nabyo tubibara muri experience turagira ngo tubashimire hari football hari indi mikino itandukanye hari koga mu mazi mwarayibonye ni igicumbi cya Yanimani koga kwiruka kugenda ku igare none ni igare naryo rirabyemeje turagira ngo rubavu imikino yose igende yongera kwihari tuye ko ku gicumbi cy'imikino muri rusange atari kuva kuri football gusa nibi rero birashoboka kandi mwayibonye ko abakinnyi bakinnyemo harimo n'abanyarovu ndetse n'ikipe ya Rubavu by'umwihariko ukabona ko itwaye neza nk'uko byagaragaye tugira ngo turabashimira uburyo bitwaye neza cyane ariko nk'uko mubizi ikipe aho ivikagera ikenera amafaranga ikenera amikoro bisaba kugenda mwongera mushakisha uburyo butandukanye aye nabyo tumaze iminsi ntabwo ingengo y'imari ya karere yonyine bihagije bisaba ko abantu bicara abatera nkunga bafatanya bikorwa nibyo tumaze iminsi kandi biri gutanga ikize kugira ngo ikipe ikomeze imere neza ngayo nguko rero uko byari byifashe mu karere ka Rubavu ngira ngo raporo yuzuye baraza kuyikurikira mu makuru ya saa tatu kandi rwose iraba yamaze gutungana kugira ngo ize kubageraho mu buryo buri full hanyuma rero reka tujye muri muzepokatsa bimeze bite muzepokatsa reka tigaragaza kuri uyu wa mbere arakora gashya hanyuma reka twumve ubutumwa bwa nziza Okay naribi. Hanyuma nziza view guest house ndetse na Nobilis Jean kabisa hanyuma bashatse banashyiraho na yes nziza view guest house ndetse na Nobilis goreka mukanya tujya muri basketball ubwo turaza kuba tunasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi cyo kuwa mbere. Nziza view ubwiza nyaburanga utasanga ahandi ahubwo witegeye umurwa mukuru Kigali muri nziza view tubafitiye serivisi zitandukanye byaba ibyo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology nziza view dukorera ku gisozi mu gakinjiro ahateganye neza na Papet Prime School ku bindi bisobanuro mwahamagara 0783 2970 cyangwa se 0783 3740 40 mwanasura urubuga rwacu ari rwo @ nziza view guest house @com nziza view a home away from home inyengo nziza n'ibyoshye imisango ikagusha neza bagusanga Kabasanganize rero Nobilis guta gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 3981 83 cyangwa 0789 7041 46 Hanyuma rero ngayo nguko hagati ya nziza view guest house ndetse na Nobilis Jean kabisa reka mabwire ko muri basketball serije mu Rwanda barakinaga amezi cy'umwe ariko muri mu kiciro cy'abagore hanyuma rero bakinaga rero umunsi wabo wa karindwi cyangwa se match day 7 ikipe ya groupe scolaire Gahini birumvikana yatsindaga ikipe ya groupe scolaire Marilene amanota 43-42 ikipe ya UR Kigali yatsindaga ikipe ya UR Huye amanota 45-41 cyane hanyuma IPRC Huye yatsindwaga n'ikipe ya Rege amanota 83-32 mu ikipe ya DEHUPS yatsindwa na APL Women Basketball Club amanota 87 ku manota 40 zino ziri fe nta kipe yatunguwe IPR nyine ama UR imwe muri bo bakwisobanura ninde difference y'amanota ne Rege kandi UR niyo mu mugi bigomba kwigaragaza Rege nayo kuri ta IPRC Huye nabyo ni ibintu bisanzwe hanyuma DEHUPS nayo rijajaye kandi na group square gahini na Marilene Shahara bamuvanye yari derby nzira ni derby babanganye imbaraga So ubwo rero ni shampiyona ya basketball Rwanda Basketball League Women's category bari muri fazare ubwo rero ku munsi w'ejo muri RDK byari ibicika hagati ya Rege ndetse na IPRC cyo kimwe n'ikipe ya DEHUPS Rwanda ko biragaragara ko Rege na APL ni amakipe kabisa ubona ko hagaze neza ko ayurebye nka IPRC na IPRC Huye ubona ko abakinnyi benshi bari bayirimo bagiye muri APL abandi bajya muri Rege niho ngo bari kuzamura abakinnyi bashya ko nk'iyurebye ako na DEHUPS nuko Rege bashya bagiye muri APL yabaye nka academy yabaye nka
akunze yo pusiye mu mutoko wiwe nubango we akreya abakinya kabazana akabatanga mani makipe cyo kimwe na UR na IPRC huye nayo abakinya barimo benshi nibashyashya so ubwo rero nguko cyari meze reka tuve aho ngo muri basketball hano mu Rwanda tujye muri NBA ikipe ya Golden State Warriors yakinaga itsindwa n'ikipe ya Minnesota Timberwolves amanota 99-96 ikipe ya Atlanta Hawks yatsindwaga na Memphis Grizzlies 123-119 ikipe ya Cleveland Cavaliers yatsindaga ikipe ya Houston Rockets 108-91 hanyuma kandi kuri ruhande ikipe ya Boston Celtics yatsindaga San Antonio Spurs ijana na mtunari ya Boston kuri 93 ya San Antonio. Toronto Raptors yatsindaga ikipe ya Washington Wizards 118-108. Orlando Magic yatsindaga ikipe ya Brooklyn Nets 119-103. Mu ikipe ya Portland Trail Blazers yatsindaga ikipe ya Oklahoma City Thunder 118 ya Oklahoma 112 ya Portland Trail Blazers. Brandon ufaniye ikipe muri NBA? Nayo guzi yo bibera a Brandine rwose ato kuvuna umwana wa so ngai nayo murwaza eh afane yambara umuhondo n'umweru cyatsi umuntu Celtics Boston Celtics eh niwe cyatsi umuntu n'umweru ni bandi umuntu n'umweru rya Los Angeles Lakers yambara umuhondo n'ubururu n'umweru afane ikipe ariko ya bien Celtics Boston Celtics cyangwa se nunzi umuntu aje nunzi ya Golden State Warriors yambara umuhondo n'umweru umweru n'ubururu akugira nje z'umweru zo hanze eh harabeshya yonyara kuri graphique aravuga ati ni iri uzi ko abanyira graphique yagituga ati ni umuhondo n'umweru cyane cyatsi n'umweru so reka rero tubashimire dushimire abatwa tumwe bose ndetse n'abari ku rwanda rw'ibyuma barimo Jeffy ndetse na Jean Brandine kabisa amerika tusigiremo ubutumwa bwa Canal Plus ndetse na Matira Dodoma Serge wakoze cyane ubwo rero reka tuzasubire ku munsi w'ejo ariko saa tatu incamake cyangwa se ibyo bigezweho muraza kuba mubikurikira mu makuru ari ageze ku mpera zayo reka tubashimire tuzagusubira ku munsi w'ejo si byo Serge ciao